Yora yora, nkaya Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, bamugwanya muza TV show, cyamamare mukunze cyane muri benshi. Ndabizi bakobwa mwarasariye. Umunsi ndi kumwe n'inzazame bita Sabi Muto. Sabi Muto, ameze bite? Uvuge gutyo sha. Uyu munsi naje gutera agatebe. Reka, naje kuganira ngo ku muntu ngo bita ngo Shaddyboo sha. Shaddyboo babukubije ku musi wa ngenge, bagikubise cyasadutse. Ngo yagize gutya. Akana gatoya kamuhaye inzoga karamubomora, byacitse, bari kujya muri RIB, avuye kwipimisha Kacyiru. Ibyo iyo nkuru urayizi, Sabi? Iyo nkuru nayimenye mu gitondo, ngo bageze gutya ngo baramutatamura. Hari ibyo bagiye bagira kose, buriya si ukwitatsa mwana. Ni ukwitatsa nyumva Shaddyboo se muri se Shaddyboo karinda. Yari yarazimiye. Iriya dayimoni iri guturuka hariya urayizi? Yihe? Iriya dayimoni irakuzeho agapfa we, irakuziye, do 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 do. Kumiruka abasazi bose bari baragiye mu ntara yaje. Kumiruka abasazi b'i Kigali bari baragiye mu ntara. Wamwita umutinganyi. Utankora, umbabarire, utankoraho natakubyagiza muri aka kamwanyicara. Njye nicare. Ese uri kuki bafashe Shaddyboo ku ngufu ngegera nk'iyihari? None se inde bafashe Shaddyboo sha? Umuntu wafashe Shaddyboo ya njye, biriya bintu byambabaje. Uzi impamvu byambabaje? Gute afata Shaddyboo natwe tuhari we? Gute? Nazo wagira bakurogore mu kabuno se wagapfa we. Ntabwo turi ku isoko se? Abana abandi warabamaze ubanduza indwara zo mu kibuno wagahambirwa. Mubwire sibyo bebe, natwe turi ku isoko kandi tuba dushaka abagabo. Ese muri abana? Sibyo? Ino nyana y'imbwa ifite ipfundiko, wagira ngo ikina kuri kamera. Rero reba neza, ari impfundiko mfite, dore barata, dore reba, ari impfundiko mfite, reba, urareba. Ndapfuye none, mundebere Banyarwanda sha, igihugu cy'iwacu cyaraziwe. Kuri wari bayitari wari wandindiye, wari warandyohe nari narakumenya. Ngaho ziba rero. Akira nkusomye. Gasomye basi cyangwa usomye neza. Iki kintu cyo ni Oh. icyayi. Ahubwo wowe wenda bura turi busirire. None se wamutinganye we, ibintu bya Shaddyboo umunsi wabyumvishe ko mbizi ko namwe muba mwagiye? Nyine urakoze, sibyo? Biriya bintu bya Shaddyboo njye nabyumvishije, sibyo? Uriya Shaddyboo ni umuntu wari warigeze intuza, kandi Shaddyboo arakuze. Ubwo Shaddyboo niwe wafashe uriya muhungu ku ngufu, njye niko navuga. Iyo baza Yamufashe ku bagafata ngufu, sibyo? Uriya muhungu wenda ku bintu yakoze, yari nijoro anyanyandikira arambwira ati: "Matsiko, njye nari nararwaye kuzarongora Shaddyboo, none navuye ku izima, birangira Shaddyboo mbikoze." Akana ngo kamukubise, karamukubita ka bro, Shaddyboo avuka Bikomeye. Kagisatuye, bavuga ko bagisatuye. Ngo Shaddyboo yacyotse, ngasanga ngo ibintu byabaye cyambarare ngo Ngo iki? Oya, ni muri kumbe. Yasanze ngo ibintu ngo arishwarararara, sibyo? Umva, kameramani nseka ahagaze. Oya, none se bya biratangaje, Shaddyboo bakuze kumuha shenge, amazi ashiramo, kiruma kirasaduka. Shaddyboo yaragiye Kacyiru, uko numvishe agiye gutanga ikirego. Aratanga ikirego cy'ikibundi. Agiye gutanga ikirego, umwana yamuhaye inzoga, amaze kumuha inzoga amukubita ku mubashangenge, amazi arayakamya, ubu uvuye Kacyiru akanya. Nose reka nkwebereze, nk'umuntu uzamfata ko njyewe inzoga, sibyo? Dore ndinywa inzoga, nk'umuntu uzamfata akansohokana akanjyana akandongora, njye nzajya kumurega kuri RIB ngo yandongoye, kandi na Wese kwanduje abantu wagapfa we, akabuno kawe birirwa bajobaguramo. Njye reka nkubwire, ahubwo wama bagafungura Jihadi na Semuhungu, njye ndimo gusaba leta y'u Rwanda. Ariko yakirumvishe Semuhungu yarakubomoye. Yego. Ubu urazi indwara ufite mu kabuno kawe? Ibyo ntabwo bikureba. Ni nyinshi Njye cyane. nabimenyereye. Ahubwo nyakubahwa Repubulika Paul Kagame, wambara ugafungura Jihadi na Semuhungu, njye ndashaka ko babarekura bagataha, wenda basi bazatahe no mu mbabazi, sibyo? Kuri ikimara. Urumva kuko abagabo bacu bose, none hari umujama wazanye content w'umutinganyi, uriya wirirwa avuga ngo yitwa Jihadi, sibyo? Prince. Reka? Prince. Yitwa Prince. Reka nkubwire, I love you, nawe chéri, nawe uri mugenzi wanjye. Oya, Jihadi nawe waramuhaye se? Jihadi waramuhaye? Jihadi mana, niwe musore tutararyama. Akabuno kawe karimo ibirwara byinshi cyane. Nta birwara birimo chéri, bayita wari warantindiye, wari warandyoheye. Ngo ngwiki? Wari warandyoheye. Sabi, Sabi, Ndaguha, iki cyana ndagikunda rata, cyansabe ndagikunda. Wongera kunkoraho ibintu biraba ibindi ibi. Ngo icyo nsa ako nsa ufite n'igituza cyiza. Sabi barakuze wagahambirwa. Ufite igituza cyiza. Umva atari kunuka. Mbese nsa wagiye he? Ah, chéri, basi watuje bébé. None se njye bari bambwiye ngo nse batuye hano, njyewe Bashakire ngo ninywere. Nza kugusura, nimba naje kugusura gute wambwira ngo ushaka kugenda wowe? He, ugiye he? W'amakangu ugiye he? Ngwino, ngwino, uyu munsi nakuziye. Wirirwaga unyandikira nkohereza ubufaranga bwanjye kuri WhatsApp, none naperereje menya aho uba. Ngwino unkorere ibyo twapanze, twavuganye, chéri. Ese ubundi nze nkubaze wagapfa we. Ikigapfupfuka wanjye ugira. Umva wagapfa we. Akabuno kawe ubu zikajemo ntuze ubu nawe ushyiramo ikinini kugira ngo korohe. Umva nkubwire muho, mbere yo kunkubitamo amafaranga yanjye ngo kagerutse, ngo kagendutse, wakajya guzi ko nazamenya iwawe. Nakuraririye, naraye mu kabari. Sabi, ndakumenyesha nta kabuno barakamaze, ndakumenye. Naraye mu kabari kugira ngo menye aho nsabi mutaba, nahamenyere mayanjye, mayanjye nigendere. Jya kuri RIB cyangwa ujya kuri polisi. None se nubwo naraye iwawe, se sinaraye iwawe? N'ubu- Nyishyura nigendere. n'ubu waharara. Nyishyura nigendere. N'ubu waharara. Nyishyura rero, mpa amafaranga yanjye, mpa amafaranga yanjye, bro. Wareka- Mpa amafaranga yanjye. Hari ikindi? Mpa amafaranga yanjye. Ngaho nkubita noneho nimba uri umugabo, nkubita nimba uri umugabo. Nkwereka ko ndi umugabo, nsabe hano, nkwereka ko ndi sere, nkwereka ko ndi sere. Iri uri sere mwa. Nkwereka ko ndi sere, nkwereka ko ndi sere, man, ngiye nkupfumura, man, njye nkwereka ko ndi sere. Mpa amafaranga yanjye, mpa amafaranga yanjye rero, njye nibuze, mpa amafaranga yanjye. Amafaranga gawe. Ndakubaga, mpa amafaranga yanjye. Ntabwo nararana nawe ngo wange kunyishyura, wangegera mwamwe mwaraye mutwicunde ijoro ryose, mwangegera mwe ngo ntabwo uri bunyishyure. Nyishyura amafaranga yanjye. Nsa ndakubaga, nsa ndakubaga birusere. Mpa amafaranga yanjye, nsa nyishyura amafaranga. Cameraman, ngenda umubwiremo amafaranga yanjye. Wasabi, ngwino, icyo kibazo ufite, ngwino, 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 icyo kibazo ufite, ngwino, ngwino, Sabi. Sabi, oya, gufata ku Sabi imbabo mu muntu, urumva imbabo mu muntu mwishyura. Twararanye umushu twararanye, naraye muhaye. Ntabwo nanyonga, ntabwo nanyongaga gutya. Nyishyura, nyishyura, nyishyura amafaranga yanjye. Warana n'inyana y'imbwa. Umva, mpa amafaranga yanjye. Amafaranga yawe agenda ute? Amafaranga yanjye. Agenda ute? Yampe. Nyine agagenda. Urayampe. Ndekura. Yampe, mpa amafaranga yanjye. Ndekura. Nyine mpa amafaranga yanjye. Ndekura. Mpa amafaranga yanjye, mpa amafaranga yanjye, nyishyura, nyishyura. Icara, icara, icara hasi, icara hasi. Mpa amafaranga yanjye, twararanye. Mpa amafaranga yanjye, mpa yanjye, ntabwo nararana. Sabi, wakwishyura umuntu imbabo umaze kumubomora, wamwishyura bikarangira. Anyishyure. Iyi nyana y'imbwa ngo yaraye hano. N'abaki mubwire ko ufite n'inkovu ku kibuno. Iyo nkovu nayibonye ute? Jya kwa muganga rero bayivure. Mayanjye, nsa mayanjye, nsa mayanjye, ntabwo njye mayanjye, mayanjye. Uragenda ujya kwa Rudoviko bayaguhe, urajya bafite butike, tujyayo, urampa amafaranga yanjye. Wararanye na benshi, wararanye na benshi, urayampa. Wararanye na benshi, urayampa, chéri, sibyo? Man, indezi i Kigali tuba twarakuyeho bébé. Bayo genda ubwire Rudoviko aguha amafaranga, si agukopa ibyo kurya, tugende. Wandekura mwa. Wararanye numva. Ishyura, ishyura, warongoye wishimishe, ishyura. Ntabwo nawe warongo n'inyana y'imbwa ariko ukuntu imeze. Hano ntabwo bagukopa, ntabwo ariho waje kwaka amayoga, ntabwo waransindishije, warongoye nta na Prudence igahambirwa. Vayo, wandongoreye aho saho ari Prudence wakoresheje gahambirwa. Nakubyagiza. Umbyagiza wowe umbyagiza bébé. Uzi abantu batubyageje ko bangana? Uzi inzara baturya nijoro? Uzi abatwambura? Ntabwo nyambura, chéri, tugende. Ishyura, ishyura sha, ishyura. Jya kwa Rudoviko bakwishyure. Jya kwa Rudoviko, jya kwa Rudoviko, jya kwa Rudoviko, jya kwa Rudoviko, jya kwa Rudoviko baguha amafaranga yanjye, ubasigire ingwate. Undi sere man, ndasema man, ndasema amafaranga yanjye, yama amafaranga yanjye, man, nitahire, man. Yo ndashaka gukomeza kuguma ngaha. Eh, ndagaguha. Ni amafaranga yanjye, tugendere. Genda bagukopa amafaranga, tugendereye. Wumva ntabwo wancika mwana, abantu baba baraducitse ni benshi, bébé, ni benshi. Wowe genda hano bakumira amafaranga. Turaranye nawe. Inyana z'imbwa z'abatinganyi. Nzamaze nawe wewe nanizogira we wose ufite ize mfuniko. Umva ngo ngwiki, impfundiko nayame cyangwa mumwishyurire, ntabwo yandayeho. Wakwishyuye. Nanyishyuye. Warongora mu kabuno uzi uriya sida arwaye, saba uriya sida arwaye. Ibyo ntabwo bingana. Na Jihad yaramurongoye. Nigishaka kibe cyanduye. Sava muri kamera wowe. Ari muri he kamera se? Iri hehe? Ndetse nshaka ko ari amafaranga yanjye guza. Rero hamagara, hamagara nyoko rero, hamagara nyoko umubwire ngo nararanye matsiko uyu munsi, nshaka ko ampa amafaranga yanjye. Gira vuba vuba. Wararanye n'amatsiko nubwo aranyicundebaho ijoro ryose, wampaye pause yo kuryama. Wigeze utuma ndyama? Nyishyura yanjye. Yego, yandongo yanze kunyishyura. Indege se ngiye kagiye kunterera ejo kandi aranye papa nikanyishyure nigendere. Ahe, akoze ko indaya mwaduciye amazi we. Ngo mbese mwaravuze ngo nimwe bajya kuza bafunga, natwe nibashake bazabe badufunga, ariko uranyishyura, nutanyishyura baragufunga. Wakwishyuye. Yame ngaho kamerera. Umva ngubwire mwana sha, batwambuye bari benshi, ariko ntabwo namuciye. Sabi, nkugurize mwishyure se, nkugurize. Nyishyura yanjye bebe. Umuha nk'igihumbi nkweri. Ninyishyura 1000. Twavuganye inoti ya 5 wanjye, gera kuraruka nanegera 5 kananegera bebe. Ah, urumva iriya nzu nayishyura iki chérie? Urumva ntabwo wambwiraga nyonga nkanyonga nkakora ibiki nkagira gutya, none ngo ngwiki bebe, ongera umbwira ngo ntabwo ndi mwiza. Noneho ndakumena, ndakubarura ugira ubwoba. Nyishyura yanjye, nta n'amagambo menshi mfitanye nawe, nyishyura. Aragucitse. Nyishyura, ntabwo ndakumena umutwe, ndakumena umutwe. Nyishyuramo amafaranga yanjye. Ubwo najya ahera. Mpa amafaranga man, kuramo, urakuramo ubukweto cyangwa umpe iryo kote mbijyane kugira ngo mwereke ko ndi sérieux. Subira mu rugo turebe uko bimeze. Njye nsubire mu rugo njye kuryamana nawe wanjye, ngo nongere nsubire kuryamana na Cyanagaza? Urama 10, urama 10. Ndaguha 30. 30, manza umene ya mbere uzi wanjye gira we nyiribyo ndagiye kunyirukana. Inzu ahora yuriza buri munsi ngo nkorera menshi, none ngo ushaka kunyambura. Wankuye he? Si Kacyiru se wanegeye? Nyishyura yanjye nigendeye wa mugabo. Ubu ni bwo bugabo sikazi kurongora, sikazi kwishyura. Wanjye jya wose umaze iki ko gasa gusa akantu karangiriza amasegonda 5. Kagutobye. Kanobye man, kandi ndacyabishaka. Gira nigendere. Uragereka hambere ukawugeraho amafaranga yanjye man. Wakatinze. Yishyuye ikiganiro gaswera nyine.